Ndabasuje cyane kandi mbifuriza gukomeza kugubwa neza ndetse no kunogerwa na gahunda zitandukanye tubagezaho, by'umwihariko akaba ari gahunda z'amakuru ndetse n'ibiganiro byiza tugutegurira. Tuje rero kugira ngo tukubwire uko muri aya masaha bimeze, uko byaramutse muri rusange, umenye amakuru, umenye uko isi hirya no hino byifashe, by'umwihariko kandi tukaza kwibanda mu karere k'ibiyaga bigari nyine, kugira ngo abenshi tuzi ko tuba tubwira cyane abakoresha ururimi tuzi ko bafitanye isano rya hafi cyane n'aka karere k'ibiyaga bigari. Niyo mpamvu rero tuhibanda, hanyuma tukakubwira, tukakuvira imuzi n'imuzingo, amakuru uba ukeneye kumenya, bimwe mu byo uba wifuza kumenya aho bigeze. Niyo mpamvu rero muri rusange amakuru yacu y'aya masaha tugiye kwibanda muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Byaza gukunda dushobora no kunyarukira muri Uganda. Murabizi ko icyuka kimeze nabi, cyane cyane ko ya tariki yageze igihe urubyiruko rwasezeranije Yoweri Kaguta Museveni ko ruzatangira kujya mu mihanda rukigaragambya ndetse rugakora imyigaragambyo ikarishye nk'ibyo biri kugenda bibera muri Kenya ndetse n'ahandi hatandukanye. Ibyo byose turaje tubivuye muzi n'imuzingo, ariko cyane duhereye ku rugamba rukomeje kuvuza iy'abahanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu burasirazuba bw'iki gihugu. Hanyuma reka nkwibutse ko ari byiza gukora subscribe ndetse ugakora na like kugira ngo tujye tubana mu biganiro byiza ndetse n'amakuru tugutegurira. Ndabashimiye. Hanyuma rero reka twanzuke n'aya makuru nkubwira ko nk'ibisanzwe duhereye muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ni byinshi birimo kuvugwa cyane cyane ibijyanye n'intambara ibera muri iki gihugu, aho bivugwa ko ibintu bikomeje kugenda biba bibi cyane. Ni mu gihe Leta Zunze Ubumwe za Amerika muziko zategetse ko haba agahenge muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane umutwe wa M23 ugahagarika intambara mu minsi 15 ubona FRDC imitwe ibisirikare byombi birwana rero bigahagarika intambara kugira ngo habeho ibikorwa byo kwita ku buzima bwa muntu. Ibi rero bikavugwa ko bitigeze bishyirwa mu bikorwa cyane cyane mu bice bitandukanye, aho izi mpande zombi zishinjanye gukomeza kwagaresanya cyangwa se gukomeza kugenda zirasanaho bya hato na hato. Niyo mpamvu tugiye kugaruka muri bimwe mu bice bitandukanye bivugwa ko byagiye biberamo urugamba rukomeye cyane. Ariko ibi ngibi n'ubundi ikibanza cyo kumenya muri aya makuru ni uko izi mpande zombi n'ubundi ubu buryo zirimo kubukoresha mu gushaka uburyo zigenda zongera imbaraga mu bice bitandukanye ndetse no mu birindiro byabyo by'aba barwanyi mu buryo butandukanye. Hanyuma rero biravugwa ko urugamba n'ubundi abakomeje guhirimbana ndetse no kurwana cyane cyane ahitwa Bashari Kahembe. Bashari Kahembe rero kuko ko habereye urugamba rubikomeye cyane, urugamba rwatangiye ku munsi weje ko mu gitondo cy'uyu munsi nyine rukaba ruzindukiyemo, bakaba rero bazuzindutse iyarubikaho bari kurwana mu buryo bukomeye cyane. Biravugwa ko rero igisirikare cya M23 gikomeje guhangana n'umutwe wa Wazalendo. Uyu mutwe rero sinzi niba ndavuga umutwe ni abafatanyabikorwa b'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni Wazalendo irwana ku ruhande rwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Biravugwa ko rero barwanye ku buryo bukomeye cyane. Hanyuma ndetse bikavugwa yuko igisirikare cya M23 cyakoresheje imbunda zidasanzwe, imbunda zigezweho zirasakure, hanyuma zikabasha kurasa mu birindiro bya Wazalendo. Ibi byatumye rero ngo Wazalendo izura umugara, hanyuma nyuma yo kuva mu birindiro no kubisohokamo rero bahita bakwira imisozi itandukanye cyane cyane ikikije ibi bice bya za Kahembe. Niko rero kwisuka ku bwinshi cyane, ariko bikavugwa ko ingabo igisirikare cy'u Burundi cyaba cyafashije mu buryo bukomeye cyane Wazalendo. Igisigaye cy'u Burundi rero cyongeye kugaragara muri uru rugamba, bivugwa ko igisigaye cy'u Burundi cyongeye kugaragara muri uru rugamba rudasanzwe rwahanganishije umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya Wazalendo. Biravuga ko rero nyuma yuko izi ngabo z'Abarundi zihagurutse zikajya gufasha igisirikare cya Wazalendo, bahise bakubita inshuro uyu mutwe wa M23 ndetse bikava muri Kahembe, ahubwo bikavugwa ko byahise bigenda byataka Bigogwe ndetse n'inkengero zahitwa Kahira. Aho hose bikavugwa yuko rero habereye urugamba rukomeye cyane hagati y'aba barwanyi ba M23 ndetse n'abarwanyi b'u Burundi ndetse bafatanije n'igisirikare
cy'abazarendo ngibyo rero no kugenda bivugwa izi ntambara rero bikavugwa ko iyi grupoma ubundi yitwa Bashar Mokotomo iyi Bashar Mokoto rero n'ubundi ikaba imazemo intambara aho bararwana rwose bararwana bakaba badusa n'abatitaye ku bijyanye n'agahenge gatangajwe reka tubabwire ko uretse izi ntambara z'uyu munsi twabwiye mu makuru yacu aheruka cyane cyane ku munsi w'ejo ko bari barwaniye n'ubundi mu bice byahitwa Kise Butendere ndetse n'ahitwa Kahanga aho hose rero bakaba bari barakubitanye ku buryo bukomeye cyane ndetse barababazanya uyu munsi rero birumvikana ko urugamba n'ubundi bongeye kuwotsanya cyane cyane iki gisigaye cy'u Burundi rero bikavugwa ko cyavuye rwose niyo nka cyane cyane bakava mu birindiro byari biriherere muri abice n'abari mu bice bijya kwegamira kuri Kivu y'Amajyepfo bivuga ko izi ngabo z'u Burundi zeruka kongerwa ko bivuga ko zongerewe rwose igisigaye cy'u Burundi kikongera ingabo zacyo ndetse n'izakarihije imyitozo izi zose zikaba ziri mu mugambi wo gufatanya na FARDC gukora ibishoboka byose bakareba ko umutwe wa M23 wawucecekesha cyangwa se bawukura ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Burundi hanyuma kabyina insinzi ikomeye. Ibingibi rero ushobora kwibaza utese bizashoboka bite mu gihe abari abakongomani kandi hakaba harahihwihizwaga ko abarwana ubwabo barimo kwiyumvikanira ku bijyanye no kuganira no kugirana inzira y'ibiganiro. Ndayandaya nkubwire ko rero Patrick Muya tukiri kuri iyi ngingo yaragiye gutangaza ko ibyo bababwiye ndetse n'ibyo ejo twiriwe tugarukaho ma ordre de mission yagiye atangazwa. Ariko mu makuru yacu murabizi ko twababwiye tuti ibi birimo gushingirwa kuri ordre misiyo yabonetse y'umwe mu bayobozi bakomeye hariya imwerekeza i Kampala nyamara abantu birengagije yuko ama ordre de mission cyangwa kujya mu gihugu runaka ashobora kuba hariya akazi kenshi gatandukanye icyo gihe tunababwira izi nkuru twarabwiye tuti ibitangazamakuru birimo gushingira ku bijyanye na ordre de mission yagaragaye yohereza umuntu mu butumwa i Kampala bakakeka ko avuzwe twakoresheje ko byaba bikekwa ko baba bagiye mu biganiro n'umutwe wa Muventura ibi rero byarahwihishijwe ndetse mu makuru yagiye atangazwa ejo byavugwaga ko rwose ngo bishoboka ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yaba igiye kuganira na Muventura Patrick Muya rero akaba yabakuriye harababwira ati reka mbabwire ntabwo turajya muri mudu nta nubwo turagira izo nzuzi nta nubwo turaseka iyo nseko yo kuba twatinyuka kwicarana na Muventura ngo tuganire nayo kuba dufite abavandimwe bagiye muri Uganda mu butumwa bw'akazi buzamara iminsi itanu ntabwo misiyo ya M23 tuyirebera muri Uganda kandi niyo yabiriyo twe dufite ubindi dusanzwe dukora niyo M23 yabitarwana ntabwo bishobora n'igihe itarwanaga ingendo zikorerwa muri Uganda zarabaye rero ibyo abagiye mu kazi gasanzwe kandi kadafite aho gahuriye na M23 tunabibutse ko ariko kandi koko ibi binafatika bishobora kugira n'ishingiro kubera ko M23 ntabwo ariyo yonyine ishobora guhuza Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'igihugu cya Uganda kuko murabizi yuko hari ubufatanye bwo hagati ya Uganda mu rwego rwo guhangana n'umutwe wa ADF uyu akaba ari umutwe w'iterabwoba ukomoka muri Uganda ibi byose rero ni ibintu bifite aho bihuriye bishobora no gutuma ibihugu bishobora gukorana mu buryo bumwe cyangwa ubundi ikindi ibihugu by'ibituranyi diplomasi zishobora gukorwa nubwo yaba hari ibyo batumvikanaho runaka ariko diplomasi zishobora gukorwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi ngibyo rero ibyo yatangaje aravuga ati rwose mbakurira inzira ku mutima ntabwo nta na rimwe ntituranakenera nta nubwo turarota kuba twaganira n'umutwe wa M23 batababwira ibyo ngibyo barababeshya nta nubwo rwose biri mu minsi ya vuba reka twigarukire rero ubwo rero ubwo koko ubutegetsi bukomeje gusimbara bukanemeza ko nta biganiro bafitanye na M23 ubwo ikiriho n'uru rugamba nyine ikiriho n'uru rugamba ndetse nta n'ukwiye kwibaza ngo kubera iki abantu bakomeje kurwana kubera iki haza Bashar Mokoto bikomeje gucika ubwo igisubizo ni icyo nuko nyine nta kindi gisubizo gihari kugeza ubu ngubu cyari cyaboneka uretse ikijyanye n'urugamba uretse gukubana no gukubitana mu buryo buremereye cyane aha rero biravuga ko abasirikare b'Abazarendo igisirikare cy'u Burundi bagize gutya barapfukama bakoza amavi hasi hanyuma bararasa mu buryo bukomeye cyane nyuma yuko Abazarendo nayo yamaze kuzengezwa n'umutwa wa M23 washakaga wayikubise utababarira bakubita utababarira cyane cyane ko mubizi ko mu makuru aheruka mu minsi itambutse twagiye tubabwira uburyo Wazarendo nayo yazengereje umutwe wa M23 cyane cyane mu bice byahitwa Mahoko mu bice byahitwa niye no Bigogwe bose Mahoko yari jiti ubwo nayo byitiranyije kubera ko hakurya ha mu gihugu cy'abaturanyi mu Rwanda hari udusozi duturanye twa Mahoko ndetse na Bigogwe ubwo rero nayo byitiranyije hanyuma ni Mahoko ni Bigogwe muramba barira Bigogwe rero ahangaha bikavuga ko igihugu cya Repubulika igisiga cya Repubulika ya Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko cyane cyane Wazarendo
bikavugwa ko wazarendo yazengereje cyane uyu mutwe wa Muventura muri ibice bya Bigogwe, ndetse bakaba barasa bakabambutsa umugezi wahitwa Oso, bakabazengereza cyane bakabacimbagura imbere n'inyuma. Ibi rero byatumye Muventura nayo rwose ikora igitero gikomeye cyane, iraza ishwanyaguza ibirindiro bya wazarendo muri ibi bice twahoze tubabwira. Hanyuma rero nyuma yo gutera ahantu hitwa Kahembe, bivugwa yuko rwose bari bashwanyaguje ibirindiro bya wazarendo, bituma rero wazarendo ivuga iti ntabwo turi twenyine, dufite abagabo abashinga nahe baduhagaze iruhande. Hanyuma rero bahamagara icyombo kiba kiravuze, bagahamagara mu birindiro bya ingabo z'Abarundi, hanyuma ziramanuka rero ziravuga zidutwaje mu kazi. Izi ngabo z'Abarundi bivugwa ko zigaragaje cyane by'umwihariko muri rugamba rukarishye cyane rwatangiye masaha n'igice, hanyuma bakarwana mu buryo bukomeye cyane, aho bivuga ko iki gisirikare cy'Abarundi byasoje gifatanije n'ingabo za wazarendo, hanyuma bakakoresha za imbunda nazo bose cyane. Muventura nayo yari yatangiye gukoresha ibibunda bya rutura rwose ibihanangiriza, irarasa mu buryo bukomeye cyane. Hanyuma rero iki gisirikare cy'Abarundi kikaba cyakoze kuri za ntwaro nshyashya rwose ziheruka guhabwa igisirikare cy'Abarundi, ariko ziturutse ku Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri za ntwaro imaze iminsi igura mu bihugu bitandukanye by'amahanga. Ubu rero ngo igisirikare cy'Abarundi kikaba cyambaye kikwije, kiri kugendera kuri izi ntwaro nshyashya rwose, bimeze nka wa mwana waguriwe agakweto gashyashya, murabizi amafiyeri agira. Rero ibintu bishyashya biraryoha cyane, niyo byaba ari ku rugamba kandi uziko ushobora isaha n'isaha kuruburiraho n'ubuzima. Akenshi iyo haje ibintu bishyashya rwose bituma morali yiyongera. Rero bivuga ko rwose igisirikare cy'Abarundi muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo cyaba cyitaweho muri iyi minsi, yaba ibishoboka byose bakaba barimo ku Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu bikoranire n'u Burundi, bakaba bari guhabwa byose, yaba ibiribwa, yaba imiti, yaba ibikoresho, bakaba bari ekipe ku buryo bukomeye cyane. Aba rero bikaba bivuga ko bazindutse barega agatuza cyane, ndetse bakoresha izi ntwaro nshyashya, hanyuma baramanuka begera igisigaye cya Muventura cyari kizengereje umutwe wa wazarendo. Kugeza aya masaha rero biravuga ko Abarundi bari kurwana batizigamye, bikavugwa ko rwose bari gukubita amajyana amazi, bakaba barimo kurasa ku buryo bukomeye uyu mutwe wa Muventura. Ndetse biravugwa ko ibi bitero bari bagabye muri ibi bice aho nari nkubwiye muri Kahembe, biravugwa yuko ibi bitero babisubije inyuma, ubu igisigaye akaba ari uko barimo kurwanira n'ubundi barasa cyane mu birindiro bya Muventura, aho bagejeje mu birindiro bya Muventura n'ubundi bakaba bafite intego ndetse gukomeza kurasa, bakareba yuko bashobora kwigarurira bimwe mu bice biherereyemo uyu mutwe wa Muventura. Ni umutwe wa Muventura nawo uri kurwana ufashe ibyatsi, ni umutwe wa Muventura uri kurwana wikuye amashati, ni umutwe wa Muventura urimo kurwana uvuga uti ntabwo dushobora gusubira inyuma bishoboka. Rero bikaba birimo gutuma urugamba rukomeza gukomera, ndetse abaturage muri rusange bakaba n'ubundi bazindutse bafata utwangushye bagenda bahungira mu bice bitandukanye bitarimo intambara cyangwa bitabasha kuraswaho muri aya masaha. Nkuko rero uko byifashe, hanyuma amasoko yacu y'amakuru by'umwihariko isoko y'amakuru hano muri Masisi baherereye hakurya ahangaha gato cyane hari kubera urugamba, hanyuma ikaba ari ahitwa Kahira. Rero muri rusange kaba kubidukurikirana ku buryo isaha n'isaha bagenda batugezaho ibigenda bijya imbere. Uko urugamba rero rugenda rwisunika, rwaba ruvuye mu birindiro bya Muventura rusubiye inyuma, rugenda rwerekeza none mu birindiro by'Abarundi ndetse na wazarendo, ibyo byose tukagenda tubikugezaho, cyangwa se igihe baraba babonye bose bamaze kunanirwa, cyangwa se buri wese abona akwiye gutuza, ibyo ngibyo nabyo tukaza kubikubwira kukubwira tuti urugamba ruratuje, cyangwa se babaye bafashe pause. Akaba ari amakuru tuza kugenda tukugezaho mu buryo bwihuse cyane. Hanyuma rero birumvikana ubwo twari dutinze kuri uru rugamba ruhanganishije igisigaye cya Muventura wazarendo ndetse n'igisigaye cy'u Burundi cyazindutse kikuye amashati kivuga kiti turakubita nabi cyane. Ibi rero bikavugwa ko rwose muri rusange ihakire birumvikana turacyari mu masaha ya mbere ya saa sita, ariko kandi ubwo baracyari ifite n'amafu n'urugamba rurimo rucaye cyane. Hanyuma tukaza kubabwira uko amasaha agenda yicuma n'amakuru yacu ari imbere, tukaza kubabwira niba hano bakomeje kurwana, ariko kandi tukajya no mu zindi kona tukareba naho uko byifashe. Muranyemerera rero reka ne guhita nkubitira mu bindi bice cyane cyane tugaruka kuri uru rugamba. Reka mbanze nyureho gato muri Uganda nkubwire yuko ubu ikitezwe ari ukureba icyo imyigaragambyo yiteguye
hano muri iki gihugu uko biza kugenda nibyo tujye kubakurikirana none mu makuru yacu akurikira ariko kandi kankubwire ko ubu igipolisi kigaba cyuzuye imihanda ya Kampala ni igisirikare abashinzwe security muri rusange inzego z'umutekano zikaba zirimo kuzenguruka Kampala na Brende n'amamodoka y'intambara ubundi yiberaga mu bigo abantu batakekaga ko Uganda inafite ubu Brende buto ubu modoka buto bwa gisirikare ariko bukomeye cyane ubu bwose bukaba bwuzuye imihanda ya Kampala ku bwinshi aho bari kugenda bazenguruka mu mujyi rero bikaba muri rusange bishobora kuza gutuma abatekereza kwigaragambya rwose bashobora guhita baza gukonja muri rusange rero inzego z'umutekano igipolisi cya Uganda kikaba kimaze gutangaza ko ndababwira ko tuza kubikurikiranira mu buryo bwa hafi rwose ntimugire inyota tugiye kubikurikiranira hafi igipolisi cya Uganda rero kikaba kimaze gutangaza ko kiyamye umuntu wese ushobora guhirahira ajya ahantu harinzwe byo bivuze iki mwabonye muri Kenya abantu bigaragambya bakajya kuri presidency bakajya ku nteko ishinga amategeko igipolisi cya Uganda kiramaganye cyangwa kiti mwategura imyigaragambyo nubwo nabyo tuza guhangana nabyo ariko utinyuka kujya ahantu harinzwe we ashobora kuhasiga gatwe ibi rero bakaba bamaze kubitangaza muri iki gitondo ndetse baburira umuturage wese ushobora gutinyuka kujya ahantu harinzwe batanze umuburo rero ubwo uhajya hanyuma akaza kuhabonera ibyimbwa yaboneye kwiriba ubwo kazi yake ubwo harinzwe rero birumvikana ni hamwe hari protected na inzego z'umutekano yaba inteko ishinga amategeko yaba presidence yaba urukiko rw'ikirenga yaba zanze ko nyine zikomakomeye ziba zirinzwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi ibyo rero irimo kugenda bitangazwa hanyuma kugira ngo ibi byose rero tugende tubigarukaho kandi tunumva byinshi ku bijyanye n'ibirimo kugenda bivugwa muri izi mpande zombi yaba ibi byo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'aha mu gihugu cya Uganda munyemerere tugende tubikurikira no muri iyi nkuru ikurikira je kandi nanone mbahaye ikaze cyane mbifuza gukomeza kugubwa neza cyane mbifumbuye mbahaye ikaze rero ku makuru ndetse n'ibiganiro by'umurongo wa YouTube channel aho tukugezaho amakuru twatoje kandi tukakugezaho n'ibiganiro byiza tugutegurira isaha ku isaha birumvikana rero ko kakanya tuje tukubwira cyangwa se kugira ngo tukugezeho ibigezweho birimo kuvugwa twabibasezeranije yuko nyuma yo kubabwira amakuru y'urugamba rwagiye rubera mu bice bitandukanye mu gihe mubizi ko muri Repubulika kureze Kongo hasabwe agahenge ariko kugeza ubu kakaba katari kubahirizwa twabwiye ko nyuma y'inkuru ziremereye twagiye tubagezaho rero z'ibice bitandukanye barimo kurwaniramo cyangwa bari gukubaniramo twabwiye ko tuza kubagezaho amakuru yo muri aya masaha tubabwira amwe mu maresulta arimo kugenda avamo cyangwa uko byifashe cyane cyane bigenda bivwa muri uru rugamba rwari rubi cyane nakubwira ko rwari urugamba rw'injyana muntu ibi twagiye tubigarukaho niyo mpamvu rero tugiye kuza n'ubundi tuza kuwibanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri iki gice cy'uburasirazuba bw'iki gihugu aho tuza kugaruka ku bijyanye no kuri bya bice twababwiye byagiye birwanirwamo hanyuma nyine tukabaha amakuru y'ibigezweho muri aya masaha birumvikana reka rero nagire mbahe ikaze kandi mbifuze gukomeza kugubwa neza ndetse no kunogerwa na gahunda z'amakuru tubategurira birumvikana rero ko tugiye kwanzika ntabwo ndi butinde noneho ngo nce mu bindi ariko ngiye kubanza kuri uru rugamba hanyuma ibindi nshobora kubizamo ari uko dusanze ibingibi tumaze kubisoza gusa amapudeta agezweho ntago dushobora kuyakwepana nuko dushobora kuyasiga nuko ntago turi bubure kukubwira yuko kugeza ubu mu gihe mu gitondo cya kare byiteguwe ko ibi Bugande hatangira imyigaragambyo urubyiruko rukaba rwarayiteguje ndetse bikavugwa ko harimo n'abatavuga rumwe n'ubutegetsi ibi rero biragenda bisa no kwigana ibindi bihugu biri kugenda bikora imyigaragambyo ndetse igeza ahaga abakuru b'ibihugu murabizi muri Kenya uko byifashe ndetse na Bangladesh mu gihe rero ejo aribwo bateguje ko hagomba kuzindukira imyigaragambyo ubu turaje tukubwire ko igipolisi cyariraye ubu nkubwira rwose igipolisi cyarangije gukaba cyangwa se kuzenguruka no kugota urugo rw'umuntu witwa hariya Bob Wine rero akabazwe cyane mu kuba navuga ko agumura urubyiruko cyangwa se ashishikariza urubyiruko kwigomeka ku butegetsi bwa Yoweri Kaguta Museveni ndetse na ubwe akaba adacana waka n'ubu butegetsi rero igipolisi ubu kikaba cyahazengurutse aya masaha tuvugana aho se tukaza kugenda tuhasimbukira tukakubwira uko byifashe cyane cyane ko ibice byose nyine tuba tubifitemo amasoko yacu agenda tugezaho amakuru atandukanye iyo na update rero tutakwibagirwa hanyuma ariko ntabwo biri butubuze kubanza
gutinda kuri uru rugamba rwo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka tukubwire ko urugamba rwakomeje kuba urugamba ndetse ibintu bigakomeza kumera nabi cyane, aho igisika cya M23 cyakomeje kurwana mu buryo bukomeye cyane n'aba Wazalendo cyangwa se n'igisirikare cyitwa Wazalendo. Turaje tukubwire ko ahitwa muri Masisi cyane cyane mu bice, ndakubwira ibice barwa byabere birimo urugamba rukomeye cyane, twakubwira ko ari ahitwa Kahanga, ahitwa Kise ndetse n'ahitwa Butendere. Ibi bice rero uko ari bitatu akaba ari ahantu harwaniwe cyane, aho igisirikare cya M23 kiri kurwana n'abawazalendo bita Pareko. Wazalendo rero tubibutse ko ibifite ibice bitandukanye by'abawazalendo, bose bagiye baba abawazalendo. Hari abavuye mu ngo zabo bagiye kurwana nyuma y'uko M23 itangije urugamba, bakavuga bati rero tusise byose tugiye gufatanya namwe guhangana n'uyu mutwe wa M23. Ariko kandi hari n'abari basanzwe ba mu mitwe itandukanye ya hano muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nk'izi za Pareko zari zihari, izitwa za Nyatura zari zihari, n'izitwa za Mudundu Karanti n'izindi, aba bose bari bahari. Nyuma y'uko M23 itangije urugamba rero, aba bose bahise biyunga ku gisika cya FARDC ndetse biyunga ku butegetsi bwa Felix Tshisekedi, hanyuma bahuriza hamwe mu gihe bari basanzwe barwana n'iki gisirikare. Ariko bahurije hamwe baravuga bati umwanzi n'umwe ni M23, hanyuma reka tubanze tuyirwanye nituyitsinda ubundi tuzasubira ku kacu. Ngibyo rero aha rero twakubwiraga ko muri ibi bice bya Masisi cyane cyane mu bice by'ahitwa Kahanga, Kise ndetse na Butendere, reka tukubwire ko hari urugamba rukomeye cyane aho ruhanganishije umutwe wa M23 n'aba Wazalendo bazwi nk'abapareko akaba ari bo babarizwa muri biriya bice muri rusange. Hanyuma rero twakwibutsa ko ibi bice ubundi biherereye muri groupement ya Bashari, muri Bashari. Hanyuma rero urugamba rukaba rwanzitse ndetse barwana ku buryo bukomeye cyane, aho igisirikare cya Wazalendo bivuga ko cyahanganye n'umutwe wa M23, bakarwana mu intambara yari ikomeye, bakarwanira muri Kahanga akaba ari urugamba rwatangiriye, ndetse bikavuga ko amabomba aremereye ndetse n'ibisasu byitwa za RPG, amaranse rokete, ibingi bikaba byagiye byifashishwa cyane mu gusenyana ndetse no kurasanaho ku buryo bukomeye cyane. Uru rugamba bivugwa ko rwakomerekeyemo inkomere nyinshi, byaba ku ruhande rwa M23 ndetse n'igisirikare cya Wazalendo. Ibi byose bivugwa yuko rero ku mugoroba wari bwo aba izi mpande zombi zagendaga zigenda zifata inkomere zabo, bagenda babiragenza mu birindiro baherereyemo. Ni urugamba rubi cyane rero, ruvuga yuko M23 yagize gutya igatwikirwa n'imodoka cyane cyane izakoraga zerekeza zitwara ibikoresho mu bice bya Bweremana, mu bice bya Bweremana zivana mu zindi base militaire za M23. Biravugwa ko rero uretse izi modoka hanangijwe n'ibindi bikoresho byinshi, ariko kandi M23 nayo ngo ikaba yarashe itivuye inyuma, irasaba bikomeye igisirikare cy'Abazalendo. Ariko Abazalendo nabo banga gukura mu rugi, hanyuma barakomeza bahangana n'uyu mutwe kugeza mu masaha y'umugoroba, aho bivugwa ko iki gisirikare cy'Abazalendo Pareko gifite inkunga ikomeye cyane y'igisirikare cya FARDC ndetse n'igisirikare cy'Abarundi. Reka rero tuve Kahanga, reka tukubwire kuretse Kahanga, Kise naho harwaniwe cyane, ndetse izi modoka za M23 ebyiri bivugwa ko zatwikiwe hagati ya Kahanga ndetse n'ahitwa Kise. Kise rero ikaba nayo iherereye muri ya bice, aha naho hakaba hari urugamba rukomeye cyane. Nkubwire ko iyi Kise cyangwa se harwanirwaga ari hafi y'umugezi witwa Oso. Uyu mugezi witwa Oso ubwo abatuye hariya cyangwa bakomoka murahazi. Aha rero kuri hafi n'umugezi wa Oso bakaba barwaniye cyane ko igisika cya M23 barwanyi bari bawambutse, hanyuma Abazalendo basubirana inyuma mu buryo bukomeye cyane. Bivugwa ko kwambuka uyu mugezi byabaye intambara zikomeye cyane, aho bamwe bagiye bemera ko bati kuwambuka dushobora kuwambuka igihe urimo wambuka rwose bakabarunduriramo. Ibivugwa ko rero byatumye haba urugamba rukomeye cyane, bavuga bati ahubwo reka turindire ku nkombe z'uyu mugezi turasane kugeza bwije, upfapfe ariko tuze kwambuka byibuze amasaha yigiyeyo, kuko kuwambuka tukigaragara bashobora kuhatumarira. Ngibyo rero akaga twavuga ko kabereye kuri uyu mugezi, by'umwihariko aho M23 rwose yahuye n'ibibazo, aho yahatirwaga kuwambuka ku ngufu kubera amasasu menshi cyane yarerimo araswa kuri uyu mutwe. Ni mu gihe ariko bivugwa ko nanone
uyu mutwa wa Juventus nawo wari wazengereje cyane bikomeye ikindi gice cy'abazanendo cyari kiri ahitwa Butendere. Butendere rero bikavugwa ko Juventus nayo yarimo irasa isya itanzitse ihangana n'uyu mutwe w'abazarendo bari barimo barwanira muri ibiriya bice muri rusange. Reka rero tukubwire ko ubundi uyu mugezi uri muri biriya bice yo kuwambuka n'ubundi uyu mugezi niwo utandukanya iyi grupo maya hitwa Bashar Mukoto ndetse n'ibice byahitwa Kayembe hanyuma birumvikana yuko ubwo ni umugezi ugabanya biriya bice. Bamwe rero bakaba bari hakurya y'umugezi abandi bari hakuno yawo, ariko kandi umutwa wa Juventus ukavuga ko hari ibice wari warafashe biri hakurya y'umugezi aribyo iyi wazarendo rero ngo rwose yarwanagaho cyane igira ngo ibasubize inyuma be gukomeza kuza hafi y'ibirindiro bya wazarendo cyane cyane ko wazarendo yo isanzwe ibarizwa hakurya y'uyu mugezi wa Oso. Ngibyo rero muri rusange byagiye bigaragara mu rugamba rubi cyane bwo kuri uyu mugoroba. Hanyuma rero bivugwa ko abaturage bose bo muri zivirage cyangwa se muri ibi byaro uko ari bitatu hose nkubwiye yaba Kahanga yaba Kise nahitwa Butendere bivuga ko bahaswe cyangwa se forced ubwo tura donc atari uguhatwa byo kuvuga ngo abantu baraje bababwiye ngo nimwigireyo, ahubwo ubwabo kubona ko situation ihari yabahase cyangwa yabahatiye babonye ko ari ngombwa yuko bagomba kuva muri ibyo bice kugira ngo hasigaremo abaharwanira. Hanyuma rero bakaba barahavuye kugira ngo bajye kureba ko babonera ubuhungiro mu bindi bice bituranye n'aha ngaha cyangwa se mu yandi mashyamba akaba ariho bagiye berekeza. Twavuga ko rero na kakababaro k'impunzi nyine ni agahinda gakomeye cyane by'umwihariko ku baturage bari muri ibyo bice birimo kurwanirwamo mu buryo bukomeye cyane. Aho rero wazarendo ikomeje guhangana n'iki gisirikare cya M23. Ibi biravugwa rero mu gihe ibi bice nyine uko ari bitatu ubwo abaturage bahunze byabaye ngombwa ko babihungamo, ni mu gihe kandi ubwo ubundi aka gahenge kari kagamije yuko abaturage impunzi zasubira mu byazo ndetse abantu bakabizeza umutekano ya ruhande rwa M23 cyangwa uruhande rwa leta. Gusa aha ni bahahuza rero aho leta ivuga yuko abayiteye ari abanzi ndetse ari abanzi b'abaturage ari abagome ku baturage ko badashobora kugirira icyizere cyo kuba haba abaturage ngo babe basubira mu byazo. Nguko ngayo rero nguko uko byifashe muri rusange muri biriya bice. Ni intambara rero zatangiye hafi mu masaha makeya y'igitondo mu masaha kuva saa 12 z'ugendo ugera saa moya, akaba aribwo uru rugamba rwari rukaze cyane muri biriya bice. Hanyuma bikaba rero muri rusange rwakomeje kurwanwa muri biriya bice kwari bitatu, tukubwiye Kahanga, tukubwira Kise ndetse n'ahitwa Butendere, aho urugamba rwakomeje kuba indyankurye ndetse nyine aba baturage bikaba ngombwa yuko bagira gutya bagakuramo akabo karenge. Ngibyo rero. Hanyuma rero muri rusange amasoko y'amakuru yacu ari hariya akaba atubwira ko muri rusange buri ruhande rurimo gushinja urundi kubanza kurasa kurundi. Buri ruhande rurashinja urundi kuba ari rwo rwagize uruhare mu kubanza kurasa kurundi, hanyuma abandi bakavuga bati twebwe twarashe twitabara, ariko muri rusange bikaba bisa naho ubundi bivugwa ko ari urugamba rwatunguye abaturage. Ni intambara yatunguye abaturage kuko bumvaga ko uko byagenda kose ari abari hakurya y'uriya mugezi twavuze wa Oso ari muri ibyo bice bumvaga ko nta ntambara igo muri iminsi agahenge gahari, nubwo bakekagaho kubumva ko imitwe yombi kuba intambara n'ubundi zari zarabere muri ibyo bice. Ntekereza ko bataryamaga ngo basinzire gusa bamareyo, batekereza ko intambara ishobora kuzaba ariko kandi badatekereza muri iyo minsi. Iyo mpamvu rero bivugwa ko uru rugamba rwatunguranye bituma abantu bagenda nta kintu batwaye, bakagenda rwose nta kuvuga ngo hari ikintu na kimwe urareba inyuma ngo hari icyo uraza kwitwaza. Ngibyo rero ibirimo kugarukwaho bivuga ko rwose ibaye intambara mbi, ibaye urugamba rubi rwangije byinshi, yaba ibikoresho yaba ndetse n'abantu birumvikana. Hanyuma rero bikavuga ko situation hano muri ibi bice bya Kahanga, Kise andi Butendere bivugwa yuko muri rusange muri aya masaha y'akajoro ibintu bikaba byasubiye
mu buryo cyangwa se urusaku rw'amasasu n'imbunda bikaba bitakivuga, ariko muri rusange bikaba ari aho gutekereza akareba niba mu gitondo nta byongera kuba muri rusange. Aka gace rero ubundi amasoko y'amakuru yacu akaba atubwira ko bakunze kugenda bakubanaho cyane cyane igisiga cya Muventura ndetse n'abazarendo, kuko hano baturanye amabasi militeri yabo agiye aba ari hamwe, kandi ugasanga ubundi bazarendo by'umwihariko ibice bya za pareko cyangwa se ibi bice byahoze n'ubundi ari inyeshyamba bisanzwe bidaca n'uwakanamba n'umutwe wa Muventura. Naba nabo bazarendo batangiye wenda bagiye mu rugamba ruko Muventura itangiye urugamba, abangaba bitabiriye igisirikare ruko Muventura itangiriye urugamba, bo twavuga ko batari bataheze inguni cyane cyane ku mutwe wa Muventura, kubera ko bahitabiriye urugamba bavuga ngo twatewe, ubwo twatewe rero katujye mu gisirikare hanyuma dutabare. Ariko hari iyi mitwe yari isanzwe iba muri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, yari isanzwe n'ubundi idacana uwakanamba. Murabizi na kera kuri ya mitwe yagiye ibanza yaba za CNDP yaba RCD n'ibizindi, ibi byose byabagaho. Ariko hari n'iyi mitwe yindi n'izo za pariko z'abazuga zirimo za Nyatura za Mayimayi, ntabwo byigeze bihacika. Kenshi rero aba ntibigeze bacana uwaka n'umutwe wa Muventura, niyo mpamvu aho bahuriye usanga bakubona ku buryo bukomeye cyane, no kuba rero muri ibi bice bya Masisi bahari baturanye barebana Muventura iraha n'abandi bari hakurya, akenshi ibi ngibi bikunda gutuma habaho nyine gukora idingana ndetse no kurwana no gukozanyaho mu buryo bwa hato na hato. Ngibyo rero birimo kugenda bigarukwaho muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, ngibyo biri kugarukwaho muri uru rugamba rukaze cyane rwahuje uyu mutwe wa Muventura ndetse n'igisirikare cya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Hanyuma reka tukubwire ko rero ibikurikiyeho nuko tugaruke no kuri iyi update yo muri Uganda. Reka tukubwire ko birimo kuvugwa nyine twari mutumaze kubibabwira ko igipolisi cya Uganda cyarangije kugota urugo rwa cyangwa se office yo kwa Bobi Wine aho akorera ishyaka rye rikorera, bikabe mu rwego rero rwo kwitegura cyangwa se kuburizamo gutangira kikare kuburizamo cyangwa uburyo bwose bushoboka bwo guhangana n'abigaragambya. Nahoze mbibabwira mu makuru yacu yabanje, ariko by'umwihariko tukaba tugiye kubategurira ikiganiro cyihariye kubijyanye n'uru rugamba nabyo twarwita urugamba cyangwa se n'iki kibazo cy'imyigaragambyo ishobora kuza kwadukira Uganda, ibi tukaza kubigarukaho by'umwihariko kugira ngo wenda hano tutaza hari abantu hano bahamenyereye kwikundira amakuru y'intambara zo muri Repubulika Demokarasi ya Kongo, wenda bashobora kumva turi kubatindira cyangwa se tugiye kubajyana mu bindi bya Uganda, ko ntekeza ko abumva ururimi ntabwo bari kure cyane byo by'umwihariko n'ubuzima bw'igihugu cya Uganda, kuko mpamya ko twese duhuriye kuri byinshi cyane cyane muri ku makuru yose y'aka karere ko mu biyaga bigari. So twababwira ko rero muri makeya ubwo ejo ku itariki ya 23 uruga urubyiruko bivugwa ko rwari rwamenyesheje kandi ruraye kwibaba, ariko kandi n'abandi binzego z'umutekano ndakubwiza ukuri ko Kampala muri rusange mu kanya tuvuga n'amasoko ya cari avuga ko abantu urwikekwa ari rwinshi ndetse inzego z'umutekano wo ziri kubona ziri kumukekamo ko ashobora kuba hari izindi kanuni arimo cyangwa hari indi mitwe arimo, ariyo mpamvu cyane cyane amabazi cyangwa ahantu hakomeye hose Bobo Wine akorera, ariyo mpamvu bagiye batunga igitoroshye bakagubatirika tuhagote tuhazitire hakiri kare. Ngibyo rero birimo kugenda bigerwaho, niyo mpamvu rero namuze nituraza gutegura ikiganiro cyihariye kubijyanye n'uyu mutekano muri Uganda ndetse ibibazo by'imyigaragambyo, hanyuma tukaza kubibagezaho mu makuru yacu ataha. Reka rero muri rusange twigarukire cyane cyane ubwo kuba bakurikiye cyane by'umwari ku rugamba rwo muri Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo. Reka tugaruke noneho tukubwira ibindi bice twibanza no Masisi muri utu duce twa Kahanga kwise ndetse na Butendere. Reka noneho dusimbukire na Kirumba naho tukubwire uko byifashe ndetse n'ibyagiye bihabera uyu munsi, hanyuma rero byo tukabikurikira muri iyi nkuru. Ndabasuhuje cyane kandi mbifuza gukomeza kugubwa neza, nizere ko muri amahoro mu bice bitandukanye aho muherereye. Birumvikana rero tukaba tuje kugira ngo tubagezeho amakuru n'amakuru arimo kuvugwa muri aya masaha. Hari byinshi birimo kugenda bigarukwaho cyane cyane bitandukanye n'ibyo mushobora kuba mwumvishe kumaze mu masaha yatambutse, cyane ko nabwo twagiye tubagezaho amakuru atandukanye, ariko ubu rero tukaba tuje kugira ngo tubabwire biba bigezweho mu masaha nk'aya cyangwa se ibirimo kugarukwaho cyangwa biba bibaye nyuma y'igihe twababwiriye amakuru. Ni byinshi birimo kuvugwa yaba mu karere k'ibiyaga bigari
ariko kandi no hakurya y'umugabane wa Afrika hose hari byinshi birimo kuvugwa, ariko cyane muranyemerera muri aya masaha twibande cyane cyane mu karere k'ibiyaga bigari, aho tuza kugaruka ku ntambara iri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Turareba ibigezweho, hanyuma tuza kureba mbese n'iki kiri gukorwa mu kugerageza kureba ko intambara hari iherezo yagira. Ibyo byose turaza kubigaruka, ariko kandi nibikunda tukiri mu karere tubaza no kunyarukira mu gihugu cya Uganda, aho kugeza ubu ngubu naho bigaragara ko urubyiruko rwahari rukaba rwarateguje yuko ku itariki 23 ni ku munsi w'ejo yuko narwo ruzigaragambya nk'uko muri Kenya birimo kugenda. Murabizi imyigaragambyo imaze iminsi muri Kenya, imyigaragambyo ikaba yarakomerezeje no muri Bangladesh, isa nayo neza neza ikaba iri kugenda izengereza abayobozi b'ibihugu. Hanyuma rero muri Uganda naho bakaba barateguje ko itariki 23 iyi myigaragambyo izaba. Perezida Museveni rero akaba yaburiye uru rubyiruko ndetse aruha gasopo cyane, ababwira yuko ibyo ngibyo rwose abasubiza amerwe mu isaba. Ibyo byose tukaza kugenda rero tubigarukaho tubabwira muri rusange uko byifashe. Hanyuma rero muranyemerera tuze twanzika n'aya makuru, aho tuza gutinda cyane ku rugamba ruri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni byinshi birimo kuvugwa nk'uko twagiye tubigarukaho, ariko cyane cyane ibyo tuza kwibanda akaba ari ukuba urugamba rugenda rurushaho gukomera ndetse mu bice bitandukanye bakagenda bongera ku Rwanda, mu gihe muzi yuko hari agahenge kari kemejwe kari kasabwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hanyuma impande zombi zigasabwa ko zakubahiriza cyane cyane akajyanye no kureba ko ha impunzi ndetse n'abaturage bagerwaho n'ubufasha bukenewe. Muranyemerera rero mu kanya gatoya cyane tuze twanzikana aya makuru, ariko kandi kambibutse ko ari byiza gukora subscribe. Turabibona ko mu bikora kandi turabibashimira, nimwongeye mukore subscribe cyane cyane, ntabwo ari ukongera ahubwo utarayikoze cyangwa se utayikoze nakore subscribe, hanyuma tujye tubana mu biganiro ndetse n'amakuru tugutegurira. Nawe wakoze subscribe rero kora like, hanyuma uraba uduhaye umusanzu ukomeye cyane, tujye turushaho kugutegurira neza ibyo tukugezaho. Reka rero nkubwire ko tujye kwanzikana aya makuru tujye guhera muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nta kindi kiri kuvugwa uretse urugamba rukomeje gukomera ndetse rukomeje kuremera cyane mu bice bitandukanye. Ibingibi rero bikaba muri rusange muri iyi minsi ubundi y'agahenge abantu bari baketse yuko abantu bashobora gutuza bakarekera intambara, ariko ibingibi bikaba twaragiye tubigaruka tubabwira ko urugamba rwakomeje ndetse bakomeje kurwana mu buryo bukomeye cyane mu bice bitandukanye by'iki gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri ubu burasirazuba bw'iki gihugu nyine. Hanyuma rero ni byagiye bibera cyane cyane mu bice bya za Kirumba. Kirumba hakaba haragiye harwanirwa mu buryo bukomeye cyane, ariko kandi no muri Masisi naho hakaba haragiye haba intambara zikomeye zagiye zishyamiranya umutwe wa M23 ndetse n'igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ibi rero nk'uko twabigarutse mu makuru yacu yatambutse bikaba byaje kwemezwa umuvugizi w'igisigaye cya M23, aho yaje gutangaza bimwe mu bice bitandukanye, nawe avuga ko byagiye bibamo intambara ndetse igisigaye cya M23 kigahanganamo n'igisigaye cya FARDC. Akaba we yavuze yuko rero iki gisigaye cya FARDC cyo cyagiye kibagabaho ibitero biremereye, hanyuma ariko nabo bakirwanaho. Ni mu gihe kenshi igisigaye cya Wazalendo nacyo cyagiye cyumvikana kivuga ko M23 ibagabaho ibitero. Ibingi bikaba byarabaye ndetse bakabashinja kuba baragabye ibitero bakigarurira tumwe mu duce nka Nyange n'ahandi akikije, ariko kandi mu bice bya Masisi cyane cyane mu bice byerekeza za Sake cyangwa za Bweremana, ngaha naho bikavugwa yuko M23 ngo yaba yaragiye igaba ibitero ku birindiro bya Wazalendo. Hanyuma rero icyo tuje kukubwira nuko aba Wazalendo bivugwa yuko bahagurutse niyo hanyuma bakavuga bati tugiye kurwana n'umutwe wa M23, ntabwo turi bwite ku gahenge twebwe ntabwo ibyo bitureba. Hanyuma rero bituma barwana mu mpande zitandukanye muri ibi bice bitandukanye nk'uko nabindi bigarutseho, barwana ku buryo bukomeye cyane ndetse babasha kushegeza uyu mutwe wa M23. Intambara no muri rusange uretse aha muri Bweremana, muri Bweremana ikaba yarabaye mbi cyane cyane. Reka tuvuge ko mu biri bice bya Masisi twavuga ko urugamba ruremereye cyane uyu munsi rwabereye mu bice n'ubundi byerekeza muri Mahoko. Hakurya ya Mahoko cyane cyane hari hari ibirindiro, Mahoko akaba ari ibirindiro bya M23, ariko hakurya yaho akaba ibirindiro bya Wazalendo. Ibi rero byo byatumye habaho kurwana gukomeye cyane ndetse igisigare cya Wazalendo kivuga yuko cyarwanye mu buryo bukomeye cyane ndetse kikavuga ko cyatsinze abarwanyi ba M23 bari bari Imahoko. Ni mu gihe ariko M23 nta kirabitangazaho, ariko kandi natwe amasoko y'amakuru yacu ari hariya kugeza ubu ngubu intambara ikaba yari ikihaba, ariko muri rusange bakaba
nta kintu bari bemeza cyo kuba uyu mutwa wa Juventus wa wirukanywe muri Mahoko cyane cyane ko urugamba rwo rukiba kandi bakomeje kurasana mu buryo ubukomeye cyane. Ibi rero byo kuba Mahoko yabayigaruriwe byagiye bitangazwa na imwe mu bitangazamakuru byegamiye kuri cyangwa se bifite aho bihuriye na Wazalendo, aho bagiye batangaza ko ubutumwa nabwo bagiye babwohererezwa na bamwe mu Wazalendo babwira ko bigaruriye Mahoko. Nyamara urugamba rwo rukaba rugikomeye, mwubwira yuko igihe icyo ari cyo cyose urugamba ruraho rucogoye twebwe amasoko y'amakuru yacu yigerera hari hanyuma tukaza kukubwira muri rusange resilita zivuye mu rugamba rwa ruhanganishije Abazalendo ndetse n'igiswa cya Juventus muri bira bice byo mu nkengero ya Mahoko. Ntagaruka mbere baharwaniye rero kuwa gatanu w'iki cyumweru gishize nabwo ahantu hararwaniwe, hanyuma bikavugwa yuko igisigaye cya M23 aricyo cyari cyagerageje gutera igisigaye cya Wazalendo mu birindiro byahitwa Kairo. Hanyuma rero ahangaha igisigaye cya Wazalendo kikaba cyarahise giterwa inkunga ikomeye cyane n'igisirikare cya FARDC ndetse n'abarundi bari mu biri bice, hanyuma ari ku rugamba ruza kuremera cyane bituma n'abari mu birindiro bya Zasake nabo bazamuka cyane cyane bajya kurasa ahitwa kuri Ndumba. Hanyuma rero uru rugamba rw'uyu munsi rwo bikaba bigaragara ko rwarwanywa ku buryo bukomeye cyane na Wazalendo ndetse na M23, aho rero bivugwa yuko iyi Wazalendo nyine ngo yaba yigaruriye ibi bice by'Amahoko. Gusa igisigaye cya M23 nacyo kikavuga ko kikirwana mu buryo bukomeye cyane, uretse itangazo giheruka gutangaza mu gitondo ryo ryavugaga ko muri ibi bice bagiye baterwa na Wazalendo bakarwana mu buryo buremereye, ariko kandi ni ibice bitandukanye harimo za Matende, harimo Kasege n'ahandi hose hatandukanye. Ni ibice bitandukanye bagiye bagaragaza ko bagiye baterwa ku buryo bukomeye ndetse ariko kandi nabo bakagerageza kwirwanaho. Hanyuma rero uru rugamba rwo rukaba rukomeje, aho bivugwa ko igisigaye cya Wazalendo kiri gufashwa mu buryo bukomeye cyane, ariko kandi busa nibanga n'igisigaye cya FARDC, aho iki gisigaye kidashaka kwerura ngo kigaragaze yuko cyaba kirimo kwica agahenge. Gusa Wazalendo ikavuga iti uko byagenda kose tugomba kurasa M23. Hanyuma rero M23 nayo ikaba yarahiye irirenga ivuga yuko igihe cyacyo cyose izajya igabwaho ibitero izajya ibyivuna, hanyuma cyo gutegereza no kureba niba ko muri kwa kwivuna kwayo busanzwe murabitsi ko mu gihe cy'intambara M23 ivuga ko igihe cyose igabyeho ibitero yivuna ndetse igakomeza ikomeza irwana n'abayigabyeho ibitero mpaka babasubije inyuma ndetse bakabakura naho bari bari. Aha rero bikaba ari ukutegereza no kureba ese M23 n'ubundi bizakomeza muri ibi bihe by'amahoro cyangwa se by'agahenge cyangwa se izajya irwanaho gusa. Ariko kandi nanone bibaye ibyo ngibyo bivuze ko igisiga cya Wazalendo cyakomeza kwikomanga ku gatuza, cyane cyane ko kivuga ko rwose kiri gukubitira M23 ahababaza, aho mu bice bitandukanye cyagiye kibigabaho ibitero ndetse kikabasha kuyirukana ndetse kikayikura mu birindiro yari isanganywe. Aha rero Mahoko naho ubu bikaba birimo gutangazwa ko rwose ngo M23 yaba irimo kuririra mu myotsi, cyane cyane ko igisigaye cya Wazalendo ngo cyaba cyayizengereje ndetse kikayibuza amajya kikayibuza amahumeko, kugeza ubu ngubu ngo ikaba irimo kureba inyuma cyangwa se irimo kwerekeza isubira inyuma isubira mu bindi birindiro bitari Imahoko. Ibi byose rero muri rusange bikaza kuza gutera ikibazo gikomeye cyane cyane ko hari amakuru yavugaga ko ari ibyaba bijyanye n'imishyikirano ngo byaba birimo noneho kugenda bikorwa, ariko bisa n'ibyatangiye mu ibanga. Ariko ba makuru hari akaba bavuga yuko igisigaye cya M23 ngo bishoboka ko cyaba hari uburyo kirimo kuganira n'igisigaye cya FARDC, hanyuma ibyo bishobora kuba byageza ku guhagarika intambara ndetse no kujya mu bijyanye n'imishyikirano cyangwa se aho bikekwa ko ibiganiro ngo byaba birimo kubera i Kampala. Ibi rero akaba nta rwego na rumwe muri izi ngizirwa rwabitangaza ku buryo bweruye, ariko gusa hakaba hari amakuru agenda agera ku bitangazamakuru bitandukanye ndetse no ku masoko y'amakuru atandukanye, cyane cyane nkaba nabonye bagiye bashingira ku bijyanye n'amahoro de demisiyo yagiye asinyirwa i Kinshasa ya bamwe mu bayobozi hariya bagiye boherezwa i Kampala. Bikaba byakekwa ko rero ngo baba bari mu biganiro n'umutwe wa M23. Hanyuma rero twigarukiye ku rugamba, reka tukubwire ko no mu bice bya Kirumba bivuga yuko urugamba ruhari, ariko aya makuru yo ajyanye n'urugamba ruri kubera mu bice bya Kirumba yo tukaza kuyagarukaho mu makuru yacu akurikiraho, cyane cyane ko bivugwa ko uru rugamba rwo ari urugamba rweruye kandi rukomeye. Twabibanyuriyemo mu makuru yacu aheruka, aho igisirikare special force cyangwa se abasirikare bari gutozwa mu buryo bukomeye cyane bari gutorezwa mu bice bya Beni na za Ituri. Abangaba rero aribo bazanwa kuri uru rugamba, ndetse ku munsi wa mbere hari ku munsi w'ejo
bakaba bararwanye mu buryo budasanzwe bakaba bararwanye nk'abari amavubi ndetse babasha kuzengereza umutwe wa Muventura muri ibi bice bya Kasege ndetse na Arimbongo ahangaha rwose bakaba nabo ubwabo bariyushye ibyo ariko bikanga bikaba iby'ubusa bahitamo gukuramo akabo karenge barahunga. Ibi rero ni ukwibaza ndetse tukaba turimo gukurikirana kugira ngo turebe niba uru rugamba rwakomeje rurwana cyangwa se bakurikirana uyu mutwe wa Muventura, ni ukureba niba uyu mutwe wa Muventura uza kubivuna ndetse ugabasubiza inyuma ukaba wakongera ukajya muri aka gace ka Kasenge cyangwa se niba biza kurangira ahubwo iki gisirikare cya FARDC abazalendo ndetse n'iyi special force yavuye muri Ituri niba ikomeza kuzengereza umutwe wa Muventura ndetse igakomeza kuwirukankana bagakomeza kubirukankana babarunda neza cyangwa se babakuyakwira muri ibi bice bya Kirumba, bivuze ko rero n'igihe cyacyo cyose baba bakubiye muri Kirumba bivuze ko byaba hari risque nyinshi cyane zo kurekura Kirumba kubera ko isaha n'isaha umujyi cyangwa se centre ikomeye nk'iriya ubundi irindwa n'inkengero nta wirindira mu mujyi. Bivuze ko rero icyaki cyose haba harimo kurwanwa ndetse abantu bakagenda binjira muri ibi bice bya Kirumba haba hari amarisiki akomeye cyane yo kuba uyu mujyi nabo wakwigarurirwa. Ni mu gihe kandi mubizi ko abazalendo batari kure y'iyi Kirumba aho ku wa kane cy'umwe gishize haba harwaniye hanyuma kugira ngo banemeze ko bahari baraninjira binjira mu mujyi wa Kirumba bagera ubwo barasa amahoteli atandukanye bagaba ibitero ku mahoteli atandukanye aho bari bafite amakuru yuko ngo bamwe mu bayobozi ba Muventura arimo baba bacumbitse bakaba rero baragabye ibitero kuri hoteli zitandukanye za hano muri Kirumba. Bivuze ko rero muri rusange Muventura itari kure y'iyi santere ya Kirumba ndetse ifite ubushobozi isaha n'isaha. Ubwo vuze Muventura turavuga Bazalendo kuko Muventura yo n'ubundi iri muri Kirumba, Bazalendo nayo rero ikaba ifite ubushobozi ku isaha n'isaha ishobora gutera umutwe wa Muventura uri hano muri Kirumba ndetse bakaba baharwanira kenshi gashoboka ibi rero bikaba muri rusange birimo kugenda bishyira andanje by'umwihariko abaturage bari muri ibi bice cyane ko bazindukira ku mabombe bazindukira ku masasu ndetse n'ibibunda biremereye. Ibi bikaba bituma ibikorwa by'ubucuruzi ndetse n'ibijyanye n'imibereho abantu babikora gake gashoboka cyangwa se bakabikora ari uko imbunda bumvishe igenjeje make. Ngibyo rero biri kugenda bivugwa kuri uru rugamba rwo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Hanyuma mu kanya rero turaza tukubwira uko byifashe cyane cyane mu bice bya iyi ntambara ko ihagaze cyane cyane mu bice turaza kugaruka muri Masisi, ariko kandi ntabwo tuza kubura nanone kugaruka ku kintu cyitwa urugamba ruremereye cyane rwahangaha rwa Kasege kuko n'urwo kwitondera aho tuza rero biraba bigenda bigera no ku kajoro. Turaza rero dukusanya amasoko y'amakuru yacu bakaba ayere ariyo yerekeza aho tuza dukusanya tubabwira noneho rezilita ni ibiki byaba byavuye muri rusange muri uru rugamba ruremereye cyane rurimo kubera muri bice biri mu nkengero za Kirumba. Nguko ngayo rero, hanyuma rero reka nkubwire ko ntabwo nabura kukubwira ko ibintu bikaze cyane by'umwihariko muri iki gihugu cya Uganda n'urwikekwe rukomeye cyane kugeza ku munsi w'ejo rero cyane ngo se itariki y'ejo abantu bararanye impungenge ndetse ni bibazo nibisa n'ibikomeye cyane ku buryo abantu bashobora kuba kuryama biri bugorane cyane muri uyu mujyi wa Kampala aho bikekwa ko urubyiruko rushobora kuzindukira mu myigaragambyo. Icyakora Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda yabiriye urubyiruko rwo mu gihugu cye ruteganya gukora imyigaragambyo mu mujyi wa Kampala aruteguza impamba aruteguza ingamba zikakaye. Hanyuma rero akaba ari ijambo ry'uyu musaza witwa Yoweri Kaguta Museveni akaba ari perezida wa Uganda. Rero Museveni rero yatanze umuburo cyangwa se yawutanze ku wa gatandatu w'iki cyumweru gishize ubwo yagezaga ijambo ku baturage b'igihugu. Yagize ati abantu bamwe barimo abo ku ruhande rutavuga rumwe n'ubutegetsi bafatanije n'abanyamahanga barateganya guteza imvururu biciye mu rugomo rw'imyigaragambyo itemewe n'amategeko. Ibyo bikorwa nibikomeza izindi ngamba zishobora gufatwa. Hano rero ni muri Uganda kenshi murabizi ko ikijyanye n'imyigaragambyo ari ukuntu Perezida Museveni ajya bareka cyangwa se imyigaragambyo yire n'ahaba, ariko akenshi iyo byarenze ikigero nanone hazamo ibikakaye cyangwa se ingamba zikakaye nk'uko yabigarutseho. Murabizi ko mu myaka yashize hari igihe higeze kuba ikijyanye n'imyigaragambyo cyane cyane abantu bari bitwikirije ibintu byo kwivumbura cyangwa se begamiye ku mabwiriza y'umwami hariya muri mu gihugu cya Uganda
ni byabaye inshuro ebyiri hari byabaye Kampala ndetse abantu bigaragambyaga bashorwamo ikiswe urusasu bashorwamo ikiswe urusasu rwose hanyuma barapfa bamwe barapfa abandi bararokoka ariko kandi birangiriraho ngaho rwose dirirangiriraho ubwo rero wapfuye ntabwo yagarutse akenshi rero Museveni we akaba yabaye yanabaretse abigaragambya akajya mu muhanda abamutuka bakamutuka akabihorera ariko kandi iyo barenze nyine akabona ko bikaze hashyiragwamo cya gitsure gikarishye ndetse akabikora mu buryo birangira rwose abantu bakavuga bati wenda biranamukoraho ariko ugasanga neza akamurika kazimiriye mu kabindi bikarangira burundu abantu bagakuraho ibi rero byaranabaye muri za Ruwenzo ari murabizi nanone aho abaturage bagiraga gutya cyane cyane yowe cyangwa se n'umwami wo muri biriya bice nawe akaba yari abishyigikiye habakora urugomo rukomeye cyane baza kwica abapolisi ndetse baranabatwika murabizi izi mpundura zarabaye hanyuma rero icyabaye nuko ibintu byafashe indi ntera abantu bafata amacumu bakagenda bakica abapolisi bakagira bivumbura ku butegetsi mu buryo bukomeye cyane ndetse biza kugaragara ko n'ubuyobozi bwa kariya gace cyane cyane biyirangajwe imbere n'umwami wa kariya gace muri Ruwenzori hariya bari babifatanijemo nibwo rero hagiyeyo ingabo muramwibuka witwa Muhozi ariko utari umuhungu wa Yoweri Kaguta Museveni witwa Muhozi David akaba yaraje kubaho n'umugabo w'ingabo nyuma yaho ndumva niba atari umugabo w'ingabo zirwana ku butaka ariko yaje no kuyobora yaje kuba chef d'état major uyu mugabo rero akaba yaragiye hari hanyuma ahabwa amabwiriza yo kutagira ngo kutica ijisho namba hanyuma barabanza barabateguza bati umuntu wese wumva yemeye guhangana rero nagiye ku karubanda rwose duhangane hanyuma rero aha urusasu ukaba rwaravuze mu buryo bukomeye cyane hanyuma bararaswa mu buryo bukomeye cyane hanyuma nyuma baza kwemera rwose bamanika amaboko baravuga bati nyamara burya twakinaga ibyo binatuma umwami ahita afatwa nekeza ko nuba gifungiye mu Kampala nafatwa ajyanwa i Kampala baramubwira bati wowe nta soni tuboye igihugu cya Uganda hanyuma mwari iby'ubwami byaravuyeho Idi Amin twaramubakijije tubakiza n'abandi n'iki hanyuma turabemerera ngo mwongere muyobore amatribu yanyu mwongere mu ibice muherereyemo mwongere mu babami turabareka hanyuma muzanye imirengwe nk'iyo ngiyo hanyuma rero Museveni avuga ati ubwo ngubwo nuko agakecuru gahaze karenza nyirabuko akaguru agira gutya rero aravuga ati ni igihano gikomeye cyane abaturage bigometse bo muri babice akoresha inkoni y'icyuma hanyuma barongera basubira ku murongo ndetse bafata ubwami bwa hariya bwose bahita babusenya ngicyo rero igihembo babonye ngicyo icyo umurengo wabagejejeho cyane cyane abari bivumbuye ku butegetsi bwa Yoweri Kaguta Museveni perezida wa Uganda hanyuma rero abakirengagiza ko nyine nta nduru irwana n'ingoma ngibyo rero hanyuma rero ni ugutegereza hakarebwa niba uru rubyiruko rugiye kwishingaho muri Kenya ese bizasoza naho ari uko bigenze bagiye kwishingaho muri Bangladesh igitegerejwe nuko ku munsi w'ejo natwe tukaba tuyiraye kwibaho kugira ngo tugomeze kubakurikiranira amakuru tukaza kubagezaho muri rusange uko byifashe ndetse no kureba ese ko kw'imyigaragambyo iraba ariko kandi mbere yuko iyo tariki y'ejo iba mu makuru yacu akurikiraho tukaba tujye kugerageza turebe ikampa ruko byifashe hanyuma tukaza kubagezaho situasiyo ya hariya muri rusange uko bihagaze ibyo byose tukaza kubibabwira mu biganiro byacu bikurikiraho hanyuma reka tugenda dukomeza reka twagarukire muri Repubulika Demokarasi ya Kongo tugaruka kuri rwa rugamba nyine nakubwiye yuko ari byinshi ariko twagira ngo nk'updating nakubwire hano muri Uganda uko byifashe reka rero muri rusange nanakubwire ko bidasanzwe cyane cyane ko mu bice bitandukanye bya muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rugamba rwagiye ruba hanyuma kugira aho izi nguni zose tugenda tuzugarukamo ndeka dukoreshe uburyo bwo kukugezaho ibi byose bisigaye ku bijyanye n'uru rugamba ruri kubera mu bice bitandukanye turabikugezaho twifashishije iyi nkuru ikurikira.